Reka dukomere Imana amashyi menshi cyane. Ndanezerewe nanone kongera kubana namwe muri uyu mwanya mwiza, kandi ndashaka kubibutsa ko mu by'ukuri iyo utindanye n'umuntu usa nawe. Haleluya. Uko dutindana na Yesu nta kabuza tugenda twegera ubwiza bwe. Rero umwanya mufata aya masaha, hari byinshi mwakagombye kuba murimo mukavuga ngo hari icyo nkwiriye kumva gituruka mu kanwa ka Yesu. Uyu ni umwanya w'igiciro, Imana ibaha umugisha. Nahoze mbara mu minsi yahise abigishwa nimubona barakoreshejwe iby'ubutwari ku kigero mwababonyeho, no wanda hari aho byaturutse. Abigishwa ubundi bigaga 24/7, bigaga amasaha 28 iminsi 7 umufiririzo nta kuruhuka, kuko ku manywa babaga mu nyigisho inshuro nyinshi, puratike zikaba nijoro na nimugoroba. Rimwe na rimwe ku manywa Yesu akigisha igice cy'umunsi, kindi gice gisigaye bakajya muri puratike. Haleluya. Usibye ko nariyo systeme ya education yari hari muri kiriya gihe. Rero amasaha bize mu myaka 3 bamaranye na Yesu, ubaza amasaha 24 y'umunsi ugakuba iminsi 30, warangiza ugakuba 12 ku mwaka, usanga ari probably 25,890 gutyo. Sinzi karikiramu yo mu Rwanda, ntabwo nari nayirebaho ngo ndebe umunyeshuri wize undergraduate hano mu Rwanda, ariko hari system nizemo kugira ngo uburangije bachelors ugomba kuba ufite amasaha hagati y'120 n'140. Ayageze no kuri 1%. Murimo murumva aba bantu batarakoze akazi karemereye. Rero wagera hirya ukumva umuntu ati reka shwida, atabigishwa ba Yesu ntabwo bigeze biga. Muri twese nta numwe wari wagera kuri ayo masaha. N'aba professors bangana gute nta numwe wari wagera kuri ayo masaha. Bariya abantu barize biremereye, kandi bigira kuri nyir'ubwenge witwa Yesu. Imana ishimwe cyane. Rero uko abantu bagenda, uko wowe nge nawe tugenda dutinda mu ijambo ry'Imana, kandi turitindamo dufite impamvu, byanga byakunda tugenda dusa na Yesu, tugenda tumusobanukirwa, tukamureba. Umwanditsi wanditse urwandiko rw'Abaheburayo yaravuze ngo mu bihe byahise Imana yavuganaga n'abantu ikoresheje abahanuzi, ariko ngo muri iki gihe cyacu Imana ngo ivugana natwe ikoresheje umwana wayo Yesu Kristo. Ntabwo turi kumwe nawe nk'uko intumwa zabaga zicaranye nawe amasaha, uyu munsi twicarana nawe mu byo yadusigiye byanditse. Haleluya. Rero igihe cyose turi gutekereza Bibiliya, nagiye mbigarukaho kenshi, igihe cyose turi gutekereza Bibiliya ntituyitekereze nk'akantu kamwe, dutekereze ko guhera mu itangiriro kugeza mu byahishuwe ni Yesu uvuga. Haleluya. Ni Yesu uvugwa, kandi umugambi muremure w'agakiza ntabwo ari umugambi uza kubera ko Yesu yagiye ku musaraba gusa. Ni umugambi utangirana nuko Imana irema ibintu byose ikabishyira ku murongo, yarangiza ikabwira umuntu ngo ngwino ubirebe ubicunge neza, byarangiza akabitakaza agakora amahano. Yamara gukora amahano, Imana ntimujugunye. Haleluya. Ako kanya n'ubundi agakiza k'Imana kamusanga no muri ibyo bibi muri Edeni.
ibyo biravuga ngo rero ubuntu butangirira hariya. Haleluya. Ubundi Imana yarababwiye ngo ibashyize muri iriya ngo iravuga ngo murimo murareba ibiti byose biri hano, ariko iki umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa. None se umunsi bakiriye koko barapfuye? Barapfuye? Umunsi bakiriyeho, reka mbabwire, ubuntu bw'Imana bwaramanutse. Imana yakoze ibintu bibiri gusa byoroshye. Icya mbere, kubera ko bagomba gupfa mu bugingo no mu mubiri, byombi bikagendera hamwe, Imana yahise itabara icyihutirwa. Umwana w'intama cyangwa w'itungo bisanzwe, kuko Bibiliya yariya ntabwo itanga detaye, n'ubundi aratambwa kugira ngo bambare bwa bwambure bubaveho. Ibyo biravuga ngo rero ikintu cyitwa ubuntu n'ubundi ni faveri kiriya gihe Imana yabagiriye, kuko igihano cyagombaga kuba apurike muri ako kanya. Icyo kirumvikana? Halo, Imana ishimwe cyane. Umuntu rero ushaka gusobanukirwa no kumva ubuntu yakagombye guhita areba hariya. Icya mbere, ubuntu ntabwo ari ikintu Imana yakoze cyangwa yakoze kubera ko Yesu Kristo yamanutse mu ishusho y'umuntu. Oya, ahubwo ubuntu ni kamere y'Imana pire. Ibyo ikora byose ni ubuntu, ni mu buntu bwayo, nk'uko twumvise mu Kigereki bivuga chassis, faveri, to be accepted, kwemerwa cyangwa kwitura. Buriya witegereje buri kintu cyose Imana ikora mu buzima bwacu, igikora kubera ko ari ubuntu, kuko nta kintu na kimwe twari. Ubwo se reka twibaze, muri twese hari umuntu n'umwe wahisemo ngo nzavukira aha nzaba ameze gutya? Hari umuntu muri mwe, hari umuntu wigeze ahitamo ngo nzaza muri kaminuza yo muri SF bakiri muntu? Uruko wisanze, hanyuma ibindi byose bigenda byiyongera, kuko hari abantu benshi bari bafite inzozi nk'izawe. Hari abantu benshi wasize hariya hahandi babyifuzaga. Ndibuka ahantu nize primaire, hari umusore wari uzi ubwenge, turatsinda tujya ku ishuri, we minerivare irabura n'ibikoresho, aricara. Yarazi ubwenge buremereye. Buriya hari abantu benshi, reka nkubwire, ushobora kuza ukikomoraho nawe ukavuga ngo iyo bahabwa aya mahirwe nibo bari kuza imbere. Ubuntu bw'Imana bubasanga hariya bari, hanyuma nawe bukagusanga hano uri, kubera ko byose iby'Imana ikora ibikorera ubuntu, ibikora utayihaye ikiguzi. Ibyo bitekerezo rero ubundi nibyo byakagombye no kudusunikira gusobanukirwa impamvu mu Bisiraheli Imana yagiye ipikinga umuntu. Haleluya. Mu buzima twabivuzeho ahantu hambere, ijambo rigaragara ryitwa ubuntu mu Itangira igice cya 6:8, nk'uko twabibonye, Imana irimo ihamagara umuntu witwa Nowa. Turimo turabibona ko yariho muri generasiyo nk'uko Bibiliya ivuga, ariko reka mbabwire, buriya kiriya gihe
abantu ntabwo ari uko batari bazi Imana, urabyumva, kubera ko Imana mu mateka yari yarigeze igira amateka nk'ayo. Tuzi umuntu witwa Enoki byagenze gute? Enoki yabayeho yubaha Imana, Imana irangije iramujyana. So ni amateka yariho, amateka y'Imana n'ubundi yari ahari. Hanyuma Imana irangije ipikinga Nowa. Twarabisomye neza, kubera ko hari abantu tutatangiranye iri somo, ndifuza ko bumva ino context. Hanyuma kuko ndibuze uyu munsi nyirizina ndashaka ko tuza kuganira, ese Abisiraheli bagirwa abana b'Imana n'ibitambo? Kubera ko ahantu hose bavuze ikintu cyitwa ubuntu bahita bagihuza n'ibitambo. Baterekajwe da reka mukanya ndibuze kubigeraho. Igitangaje ntabwo Umuyisiraheli kugera imbere y'Imana yageragayo kubera ko yatambye ibitambo. Oya, ikimugira umwana w'Imana nuko ari mu isezerano Imana yahaye Aburahamu, ni Umuyisiraheli. Hanyuma ibitambo bikaba means of communication. Turi buze kubigeraho. Nowa mwitangiye igice cya 6 umurongo wa 8 ngo ariko Nowa agirira umugisha kuwiteka, agirira faveri kuwiteka, nkuko twagiye tubivuga. Amaze kubona ya faveri ikurikirwa nuko Imana imutegeka kubaka inkuge. Icyo murakibuka? Ibi bivuga iki rero? Ibi biravuga ngo Imana iraje ipikinze Nowa mu buntu bwayo, imugiriye faveri. Nkuko nje nawe ariko ubuzima bwacu bugenda buri munsi. Haleluya. Hanyuma rero ikindi dukwiriye gutekerezaho nuko inkomoko y'Abisiraheli ubwayo ni ubuntu. Kubera iki? Guhamagarwa kwa Aburahamu ntabwo yabigizemo uruhare, ntabwo yaje ngo abo bushize twarabisomye, hari abari batashye, ariko Aburahamu hari ibintu byinshi bamwitirira bitagaragara muri Bibiliya. Ntabwo Aburahamu bya bindi mwumva bavuga ngo yarabyutse mu gitondo ngo abona ngo ibigirwamana byase. By the way, reka mbabwire, nta n'ahantu byanditse ko Tera yari umucuruzi w'Imana. Murimo murabyumva? Gusa igihugu cya Mesopotamiya niko kazi byakoraga. So hari ibintu dukoresha bya interpretative theology gusa. Murimo murabyumva? Icya kabiri, ntabwo Aburahamu yigeze yicara ngo ngo arebe ngo ibigirwamana kwa kundi nyine babisobanura, ngo ibigirwamana ngo byo kwa data ngo ntibivuga, ngo hanyuma ngo arangije ngo atekereza ngo ukuntu ngo hari indi mana. Ibyo ntibyanditswe. Twarabibonye abo bushize igice cya 11 mu itangiriro, igice cya 11 mu mirongo isoza 31, twumva uhereye kuri 26 twumva kuvuka kwa Aburahamu. Tera yamaze imyaka 70 avutse, abyara Aburahamu na Nahori na Harani. Uru ni rwo rubyaro rwa Tera. Bavuga iby'urubyaro hepfo 29. Reka nkubwire iby'Abakarudaya nimubireba byo birahari. Harani apfiraho
Tera se ari mu gihugu yavukiyemo ahitwa Uri y'Abakaludayo. Aburahamu na Nahori barongora, umugore wa Aburahamu yitwa Sarayi, umugore wa Nahori yitwa Miruka. Umukobwa wa Harani niwe se wa Miruka na Yisika. Sarayi yari ingumba, ni yari afite umwana. Tera ajyana Aburahamu umwana we na Loti mwene Harani umwuzukuru we na Sarayi umukazana we, umugore wa Aburahamu umuhungu we. Bava muri Uri y'Abakaludayo barajyana, bavanwayo no kujya mu gihugu cy'i Kanani, bagera i Harani barahatura. Iminsi Tera yaramye ni imyaka 205. Tera apfira i Harani. Mumbwire ahantu handitse ko Tera yacuruzaga Imana. Harahari? Hanyuma rero mumbwire ahantu Aburahamu abyutse mu gitondo. Hano bakiri hano kwase mbere yuko bafata umwanzuro, kuko umwanzuro bawufatiye hamwe. In fact Tera niwe wabaye initiator. Bose bamanuwe no kujya he? I Kanani. None mwumva ikintu gisetsa? Icyitwa Kanani nyirizina mu rubibi Tera yarahakandaga i Harani, niho yapfiriye. Noneho rero hano nta handi hano, reka tujye kuri 12 murebe. Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu. Hari ahantu hano turimo kumva ko Aburahamu yakoze ikintu kidasanzwe. Ubwo nyine yagize icyaka mu gitondo, bya bindi bajya bintapuritinga bati Aburahamu bati yarabyutse amenagura ibigirwamana byose. Maze kumva abantu benshi babivuga, atamenagura imana zo kwase, ati Imana iritegereza, atufite ishyaka. Ntaho byanditse. Murimo murabyumva? Ibyo bwabyo bisobanura God's favor. Haleluya. Na Aburahamu nawe ubuntu bw'Imana nibwo bumuje, kubera ko baramanutse muri gahunda y'Imana ifitemo ko ahantu hitwa i Kanani ari ahantu hazaba umugisha, izasira izina ryayo. Abantu barabyutse mu gitondo batireka tujye i Kanani. Bari kugenda nze, okay, Aburahamu rero uri murerekeza i Kanani mu bujiji bwawe no kutamenya kwawe, nguhisemo, ugiriye feva imbere yanjye. Haleluya. Noneho 18 uhereye ku murongo wa 16 irangije imubwira impamvu imuhaye uwo mugisha wo gutura muri icyo gihugu kidasanzwe. 16 reka hari turebe 18. Kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye bw'ubunyamaboko, kandi amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri we. Kuko icyatumye mumenya, iri jambo twarigarutseho, icyatumye mumenya cyese, icyatumye angiriraho umugisha, icyatumye mwemera, ari ukugira ngo ategeke abana be n'abo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka, bakora ibyo gukiranuka, baca imanza zitabera, kugira ngo Uwiteka azanire Aburahamu ibyo yamuvuzeho. Haleluya. Hari ibyo Uwiteka yavuze kuri Aburahamu. Ya mbere ni urubyaro ruzamukomokaho, umugisha wundi uzakurikiraho. Ibyo nabyo Uwiteka arimo aravuga ngo ni faveri. Rimwe urabyumva? Ariko iyo faveri ifite kondisiyo ivuga ngo Aburahamu, akazi kawe nguhaye nk'umuntu nemeye, nk'umuntu wagiriye faveri kuri nge, nuko ugomba kuzashyira mu mutwe wawe ngo umugisha wawe ni uw'isi yose. Isi yose igomba kubonera umugisha muri wowe. Amahanga yose akabimenya ko ndi Uwiteka. Yajya yumva Aburahamu n'abamukomoka akavuga ngo hari Imana igibaho, ku buryo nibareba abantu bakomoka kuri Aburahamu
bavuga ngo hari ukuntu Imana iteye nuko ikora. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero Aburahamu twumvise faveri bigeze rero ku muntu witwa Yakobo, ari ukomokaho n'abantu bitwa Abisirayeli, kuko turabizi ko ni izina gusa yiswe, mbere yitwaga Yakobo. Yego, Yakobo izina nyine twuzi ryo Bibiliya irivugaho, ryari nyine izina ritari ryiza, umuriganya. Hanyuma izina rirakomeza riramukurikira, kandi Imana irimo irashaka gukora ubwoko butariganya bw'intangarugero. Izina rero rigomba guhinduka kugira ngo n'ubuzima bwabo uzabubona atazabubonamo uburiganya. Aleluya. Barwanye igihe marayika nyine yaje, Yakobo, mwumve ikintu hano, Yakobo yasabye umugisha. Murimo murabyumva? Umugisha sinkure kuruta wumpaye. Marayika byagenze gute? Yamuhaye ibintu n'ibiki? Oya, amaze gukora kuri ya nyonga y'itako rye, icyo yakoze yamuhinduriye izina, amwita nde? Isirayeli. Isirayeli bivuga iki? Yisira bivuga nyine gukirana, to struggle. Rimwe murabyumva? To struggle. Eri, Imana, God. Murimo murabyumva? Yisira, gukirana n'Imana. Murimo murabyumva? Kubera iki rero bivuye kuri Veva byagera kuri Yakobo bikaba bimusaba ko agomba gukirana n'abamukomokaho, n'Abisiraheli n'abandi bazava muri urwo rukiryi uyu munsi, kuko nzabivugaho. Kubera ko already isezerano rirahari. Haleluya. Isezerano Imana yamaze kuri Aburahamu, yamaze gushyiraho n'ibimenyetso. Nimureba mu gice cya 16 muraza kureba Imana yashyize ibintu ibigeze ishyiraho no gukebwa n'ikimenyetso gishimangira iryo sezerano. Mu yandi magambo, ni abantu bari mu isezerano already, ni abana b'Imana Imana yamaze kubahitamo. Haleluya. Noneho rero Yakobo, wa wundi wari umuriganya ufite izina rishobora kuzana ikibazo, kugira ngo rya zina rihinduke anarikipinge rya yishira Eri, nuko hari imbaraga zindi agomba gushyiramo. Haleluya. Izi mbaraga ntabwo ari zo zituma Imana imwemera, kubera ko yamaze kwemerwa muri sekuru Aburahamu. Haleluya. Yamaze kwemerwa muri sekuru Aburahamu, ariko kugira ngo wamugisha ukomeze bizamusaba gukirana, bizamusaba kuyisira. Haleluya. Cya kintu cyane wa murumva ko gise kigaruka, Imana ibwiye Nowa, nakubonye we nagutoranije, ahasigaye isi igihe yose kurimbuka wowe niwe ngiye gushyira mu igishoro. Ariko kugira ngo ibi bintu bikoreke ugiye kubaka inguge. Byari binaniye Imana se kuza kuyubaka? Imana yashoboraga kuvuga ijambo rimwe nk'uko n'ubundi kurema byagenze, inguge ikiyubaka. Haleluya. Ariko irangije ati, umva rero, kubera ko namaze kukubona naguteye imboni, nakwemeye, namaze kukugira uwanjye, rero genda ukore kariya kazi. No mwitangira niko bigenda. Mwitangiriro Imana iremye ibintu byose, irangije yamagara umuntu, ibanza kumuha teste ya mbere. Umuntu iramuzana ngo arangije yita ibintu byose amazina byose. Imana irate, wamaze kuba macuwa kabisa, akandi kazi. Noneho rero iyi ngobyi dore ngiyi hano,
n'ibirimo byose mbishyize mu butware bwawe, ubikore, ubitendarize, ubitunganye, ubigeze ku rugero rungana n'imbaraga naguhaye. Haleluya. Yakobo ntabwo ari gusaba kwitwa uwabaye favored cyangwa uwemewe, yamaze kwemerwa muri sekuru Aburahamu. Kubera ko yemewe, ibyo Imana yabwiye Aburahamu gukora byose agomba kubikorera icyo bita yisira, agomba kubirwanira paka bigezeho, akarema bwa bwoko umuntu azajya yitegereza, yareba mu ndorerwamo ati umva abana b'Imana ni gutyo baba bameze. Yakobo rero muba mukomokamo hari abantu nyine tugira ibitangaza, cyane cyane nyine tuzi bagiye bagira icyo twakwita feva idasanzwe ahari kuruta abandi. Abambere ni abitwaga abatambyi bakomoka kuri Lewi. Nta muntu n'umwe tubona wagiye akora ibintu by'ibitangaza bita Imana irabyuka mu gitondo akita ewana nawe ngushyize mu rubyaro rwa Lewi kabisa. Imana yarabikabye buri wose, anibwira Mose Abalewi aba bashyizwe ku ruhande kugira ngo bankorere imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Haleluya. Ibyo bikavuga ngo ubulewi bwabo n'ubutambyi bwabo ni ibintu biri automatic, biri muri wa mugisha Imana yamaze kubemera. Ntabwo ikeneye ko bajya mu ihema ry'ibonaniro kugira ngo bemerwe. Imana yarabemeye, kubera ko yabemeye nibagende bakora akazi yabateguriye. Abatambyi rero nabo iyo turebye ikintu kigusetsa nuko n'akazi bwabo bakoraga kari akazi nako gakeneye indi feva igeretse ku yindi feva, ubundi buntu. Kubera ko turabizi historically no muri Bibiliya, iyo urebye umutambyi nawe kurokoka yageze mu imbere byari ibiremereye. Kubera ko Imana irera mu buryo budasanzwe. Twigeze kuganira tuvuga iby'ukuntu abantu bamwe mu Bisiraheli bigeze kuzana nyine kampanye kwira mu Bisiraheli bose baterekashwe da Mose ntakadutera igipinde sha. Imana natwe dukeneye kuyibona iyo Mana abona wenyine. Kandi Mose kugira ngo abonane na ewana haba hatambutse akazi katoroshye. Mana ati umva aba bantu barashaka kundeba, okay good, umwanda imbere n'inyuma bakure, imyenda boge bayifure, bakureho buri kanta, murabyumva. Hanyuma Mose abatambira igitambo abamince w'amaraso n'abandi kugira ngo ryasezerano ribanze rifate. Murimo murabyumva. Imana nibareba ibarebere muri ryasezerano na y'amaraso, kubera ko bitabaye ibyo yari kubahitana. Imana irera nyine nibwo buhambare bwo kwera kw'Imana no guhinguka kwayo ubwabyo biteye ubwoba, nyine niko kwera kwayo. Imana ishimwe cyane. Murimo murabyumva. Rero umuntu gutoranywa ngo ugiye kujya ujya imbere y'iriya Mana imeze kuri. Abisiraheli bananiwe no kuri umusozi kavuga ngo muwuzitire hariya hepfo, kuko nihagira utera agatambwe ashaka kura kuri uyu musozi wa Sinayi azahagwa. Iyi Mana kuyigera imbere no mu ihema ry'ibonaniro ni akazi katoroshye. Bagahitamo kubazirikana akagozi, nagwayo barakurura, kubera ko nuhingukayo nawe uragwayo. Ibyo biravuga ngo rero
dukurikije natire y'umwana w'umuntu nge nawe n'ibitambo bishobora kuza uko babitambaga turi buze kubigarukaho nacyo ntikibe enough akaba ashobora nawe kugwana mo hariya mwema ry'ibonaniro kandi bagiye bagwayo. Iyo nayo biravuga ngo no kujya mu ihema ry'ibonaniro nk'umutambyi agasohokamwa amahoro ubwabyo byari ubuntu, yari faveri. Gutoranywa k'umutambyi no kujya imbere y'Imana agasohoka amahoro by'ubwabyo ni faveri, ni ubuntu, it's the grace. Abahanuzi noneho bo biroroshye cyane. Mu gitondo umuntu witwa Eliya w'itishubi arangije arabyuka baraje ati ngewe ndavuze guhera uyu munsi ndategetse. Urabyumva? Ntabwo twumva izindi suruseze, ntabwo tubona igihe yaherewe ubuhanuzi. Baba abahanuzi bato n'abakuru Imana nyine yabazaga gutya ijwi rikamuzaho, Imana ikaza ikamutungura akababaye umuhanuzi gutyo. Atari uko yabanje urabizi akajya akanyarira akajya agakiyajya akaba ari bwo buhanuzi. By the way, tuzagira igihe cyo kubyigaho. Buriya ibyo uzakora n'ibyo naturuzi Imana yamaze kubishyira muri wowe. Uko ugenda wavanse uyegera bigenda bihishuka. Haleluya. Impano zose Imana yagennye kuzakoresha zose yazigushyizemo. Haleluya. Kubera ko already turi byabikoresha Imana yamaze gutegura. Ndimo murabyumva? Irangije dutegurira ngo imirimo myiza muri Yesu Kristo, kandi iyo mirimo ngo tukaba tugomba kuyigenderamo. Haleluya. Ntabwo iza nyuma, iba muri twe hanyuma tukayigenderamo. Uko rero tugenda twegera Yesu, uko tugenda tuba muri we, hari byinshi Imana yashyize muri twe bigenda bihishuka uko bwije n'uko bukeye. Amina. Ubwo rero umenye ngo hari ibintu byinshi biri muri wowe. Itegure ubwo buntu utangira ubwegeremo cyane, uzumirwa, uzasanga ufite ibintu bidasanzwe. Ndibuka maze gukizwa nge akazi kanjye karako mu cyumba cy'amasengesho, kubera ko numvaga nyine aribyo, numvaga ariho murimo wanjye pe. Umuntu yambwira ibintu byo kubwiriza nkumva arangoye. Nawe baze uri kundeba gutya meze uko niko nari meze. Utashobora kumbwira ngo kimbere ujye kubwiriza. Ye baba we, tujye mu masengesho dusenge. Senga umunsi wa mbere kwiriza kabese, ariko najye hariya ndi gusenga nkasenga isaha amazabira amagambo adekama, amagambo ameze nk'uruzi hariya. Nabyumva simenye ko ibyo nabyo ari ivugabutumwa ribitse muri nge, ariko ngewe nashyize mu kamverope k'amasengesho. Ariko uko nagiye nkomeza, Haleluya, nkomeza nshaka gusobanukirwa ibyo Imana ivuga kuri njye, nshaka kwinjira mu ijambo, nagiye nisanze mfite impano n'izindi, imwe ikabyara indi ikabyara indi, birangira ndi umuvugabutumwa ni evangelist. Genda hariya ku muhanda kabisa, wa muntu watinyaga, reka nkubye, niyo bambwiraga ngo hagarara ubwirize natangiraga gusenga, nkahita ninjiza abantu mu masengesho. None uyu munsi ndi umuvugabutumwa, an evangelist, ndi umwigisha, ndacyari umunyamasengesho n'ibindi. Imana ishimwe cyane. God's favor. Haleluya. Abatambyi rero n'abahanuzi bose yari favor.
bajyaga kwisanga, ukisanga wabaye umuhanuzi kubera ko Imana yakurebye. It's just his favor. Akeneye kuvugana n'abantu kubera ko reka ahari iki kintu mwigarukeho. Murabizi umuntu witwa Yesaya yaratangiye arahanura mu gice cya mbere, igice cya kabiri, cya gatatu, cya kane, cya gatanu, arahanura ari umukozi w'Imana, ari umuhanuzi, ariko agira special calling, agira touch idasanzwe y'Imana mu gice cya gatanu. Nagiye numva abantu benshi babwiriza, akabwiriza ati ati mutazamera nka Yesaya, ati wahanuye, ati igice cya mbere, cya kabiri, cya gatatu yarahanura, atari ko akizwa mu gice cya gatandatu. What? Akizwa already ni umuyisiraheli. Icyitwaga akiza ku Bisiraheli nuko bakomoka kuri Aburahamu, bafite ayo masezerano barimo, barakebwe, nta bindi. Ntabwo mu gice cya gatandatu Yesaya aribwo yakiriye agakiza. Asanzwe azi Imana, akorana nayo kubera ko nibwo buzima bw'Abisiraheli. Kiriya gihe ahubwo yagize nka commissioning, nibwo yoherejwe mu buryo buri officiel. N'abatambyi rero niba yari faveri n'abahanuzi byari ibyo. Igice cya gatatu cy'abandi bantu tuvuga nyine bari bafite faveri idasanzwe, tunavugaho muri Bibiliya abantu bitwa abami. Haleluya. Abami. Umuntu witwa Sawuli. Abisiraheli bwarakeye mu gitondo batireka shwita, Imana ukora agati kagutsibura igakuraho umwanda. Ibintu twabivamo dufite umwami, ahari birashoboka ko banareba akabyiniriro babihereza, batera Imana igipindi. Batireka shwita, bati umwami utujya imbere akatuyobora mu ntambara, akaturwanira. Uzi ko ibintu ari nabyo turwana nabyo no hano mu ijambo ry'Imana. Nitujya kureba tuzasanga aricyo kibazo tugira, gushaka gufureminga ijambo ry'Imana kugira ngo nyine rize rishyigikira icyo twumva dushaka, ariko twarifureminze tukariha nyina kandi gafureme. Kandi mu by'ukuri icyo bari gukora bari guhunga. Imana igiye gutuma Samweli iramubwira ati reka shwida, bara ni abanyamanyanga. Urabazi wowe, ni abanyamanyanga. Baravuga ngo bashaka umwami bajya imbere, bati reka shwida, bati ni imitwe yo kunjugunya, ninjye banze. Aha, nguko Sawuli yajemo. Sawuli aza ari nka faveri idasanzwe kubera ko Imana yari yaramaze kugaba ubutware bw'Abisiraheli, yari yaramaze kubutanga mu biganza bya Yuda. Kubera ko rero uyu muntu agomba kuza gukipinga intebe, akicaraho akayirindiriza nyirayo. Yari favor, yari faveri, n'ubuntu. Kandi ubuntu ingorana bwumva nabi, ahita yumva ko ari iki. Kubera ko niba mwibuka description ya Sawuli, ngo mu bantu bose yari muremure w'igihagararo, ngo mu Bisiraheli ntawasaga nawe. Urimo murabyumva? Ibyo bintu bishobora gukurura umuntu yarangiza akabyibeshya. Ibyo murabyemerera? Ndakubwira ukuri. Amambera aha hari umusore warimo ambwira nyine, ambwira iby'inkumi nyine bakundanye, nyine ambwira ukuntu nyine afite akazi keza, agize iki nyine arabitondeka, ati reka shwidate, iriya nkumi none si yahitamo iki, yakoraho umusore mwiza nkanjye. Ndamureba se hari abasore beza bakurenze, umva birukanse ku bakobwa barabanga.
bararira amarira aramanuka, reka shwida, batera imitoma biranga, bashyiraho ifaranga biranga, b'amabogari biranga. Umunyarwanda yaravuze ngo urukundo uwo rushaka ruramusanganye. Ni musore we itonde, nyine rwaragusanze wikwikanga ubwo busore bwawe kuko bwashonga mu gitondo. Sawuli rero ukurikije iyo description y'ukuntu ameze, uyu niwe mwami w'Abisirayeli. Noneho dore ikintu kigusetsa, no mu gihe cya Dawidi iki kintu cyari kigiye kuba, kugeza none naho umuhanuzi, umukozi w'Imana w'igihangange nawe ayobowe n'utwo tuntu. Urimo urabyumva? Nawe ntabwo yari yakumvise icyo bita graceness. Have agezeyo Yesaya yarangije zanikije ya cyambere, niba cyari cyarisha ibigabo nk'abingana, avuga ati ewana uyu yarabikwiriye. Ugeze aramwitegereza, iyo urebye ni nawe Imana itatinzeho kubera ko muri Isirayeli umwana w'imfura niwe wabaga waratojwe imirimo yose. Urimo urabyumva? Agomba kwerekana nyine ubuhangange bwo gusimbura se. Kugeza igihe babazanye bose banyuze hariya, Imana irangije ireba Samweli ati baba wesha, ntabwo wari wasobanukirwa uwo ndi we kwe. Tuza, Imana ntabwo ireba uburanga n'igihagararo cy'umuntu, ahubwo ireba ku mutima. Imana ishimwe cyane. Mu yandi magambo, Imana iracyarimo kwibutsa Samweli na Yesaya n'abandi bakuru na Dawidi kugira ngo abyigireho bizamubera isomo. Ntabwo yamutoranije kubera ko yari abikwiye, yari igihangange. Yari mu ishyamba hirya, irangije iramubwira ngo ngwino, nujya ku butware uzamenye ngo si wowe ahubwo ni faveri. Dawidi rero yageze n'igihe arangije arabiririmba. Uretse mbasomere akantu gato kuri iyi zaburi, mwumve umuntu uzi feva y'Imana. Zaburi ya 8, Zaburi ya 8, Zaburi ya 8. Dawidi aratangiye, ni zaburi ya Dawidi, niko yanditseho, kuko zaburi zose mubona hano si za Dawidi. Hari abantu nyine buri zaburi bahita bayitirira Dawidi. Reka shwida, hari n'abandi bazanditse kuko izi ni indirimbo zakoreshwaga. Uwiteka mwami wacu, erega izina ryawe ni ryiza mu isi yose, washyize icyubahiro cyawe hejuru y'ijuru. Haleluya. Akanwa k'abana bato nabo wagahaye gukomeza imbaraga zawe, gutsindisha abanzi bawe. Ninde wabitanze? Uwiteka. 4. Iyo nitegereje ijuru, umurimo w'intoki zawe, n'ukwezi n'inyenyeri ibyo waremye. Urimo urabyumva? Iyo ibyo byose abyitegereje akabizana, atangira kwibaza ikibazo: umuntu ni iki kumwibuka, cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera? Wenze kumugira nk'Imana aburaho hato, umwambika ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. Wamuhaye gute? Urimo urabyumva? Wakoze iki? Wamu. Ntaho twumva Dawidi avuga ngo uyu muntu hari icyo yari yakoze kidasanzwe. Dawidi yarasobanukiwe. Haleluya. Umva, no wonder, niyo mpamvu rwose na Kristo azaza kwicara kuri iyo ntebe yita ngo ni intebe ya Dawidi. N'Abisiraheli ni kubera iki? Kubera ko yarasobanuka. Abandi bami bose bakurikiye, muzabarebe, murebe urusororongo bose, yageraga ku ntebe yarangiza ati iyi ntebe ni iya data sha, ni iya data, nari mbikwiriye. Imwibuka uwitwa Busalomo,
tisha ngende umwana mukuru nubwo data yaba atarapfa iyi ntebe ndayirya. Urabyumva? Abami bagiye bakurikiraho except Dawidi, abandi bose iyi feva kuyibona byarabagora. Niyo mpamvu byarinze bigeza Isirayeli mu kaga yahuye nako, kuko umwami yatangiraga yira bajya kwambuka. Kimwe mu kintu Uwiteka yababujije, yababwiye ati rero nimugera muri kiriya gihugu mwitonde, nimujya no kwimika umwami atazaza ngo afate amafarashi n'imikumbi byose abijira atisha ibi ni ibyanjye shaka. Murabyumva birata imirima n'amasambu n'ibindi. Mujye mwitonda, muzibuke ko mwari abaretwa mu gihugu cya Egiputa. Ibyo bitume hari ibintu mwitondera. Haleluya. Iri ni ryo ryari itegeko rigaragaza ubuntu bw'Imana kuri we. Reka noneho nse nugera aho njya gusoreza. Feva y'Imana twarabyumvise ko kugira ngo igaragare nuko yarabahamagaye irabatoranya ibakura mu bunyage as a response, nuko hari amategeko bagomba gukurikira, sibyo? Ntabwo Imana yabahaye amategeko kugira ngo abe ari yabagira abana b'Imana basanzwe ari bo, ahubwo response y'ayo mategeko, response y'ubwana bw'Imana ni ukugendera muri ayo mategeko. Kubera iki? Yesaya, reka dusome Yesaya igice cya mbere. Yesaya igice cya mbere, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza 6. Dusome ibyo Yesaya mwene Amosi yeretswe ku ngoma ya Uziya no ku ya Yotamu no ku ya Ahazi no ku ya Hezekiya abami b'Abayuda, ibyo yerekwaga ku Bayuda no ku Yerusalemu. Murongo wa 2. Umva wajuru we, tega amatwi nawe wasiwe, kuko Uwiteka avuga ati aha, nonkeje abana ndabarera ariko barangomera. Inka imenya nyirayo, n'indogobe imenya urugo rwa shebuja. Abisirayeli bo ntibabizi, ubwoko bwanjye ntibubyitaho. Ibi biravuga iki? Aba bantu ni abana b'Imana, sibyo? Kuko twabyumvise Imana yarabafashe irangije irabiyongereza, irabatunganya, ibageza ku rugero, ibaha ibyo ari byo byose umubyeyi agenera umwana. Murimo murabyumva? Ariko kubera ko bagomba kwitwara nk'abana bo mu rugo, aleluya, murimo murabyumva, bagomba kwitwara nk'abana bo mu rugo, ntabwo bagomba kubibihomora, nta nubwo bagomba kubibibyarira. Kubera ko muzarebe ahari imwe ntabwo mwari mwagera igihe cyo kurera cyane. Njyana hose nagiye ngira abantu benshi tuba tubana. Umwana utari uwawe rimwe na rimwe hari ibintu abakururukaho yitonda, yavuga ati abo niba atari ibyanjye. Hari abantu se muri mwe bigeze baba mu mago y'abandi, babyuka mu gitondo bateka igikoma bari kugira ukabanza ukareba ko abana barangije twateremusi agasigaye atereka bari ko njya kunywa ntateza ibibazo nge ndi uwo hanze. Hano rero Imana irimo irakompureninga, irimo iravuga ngo njyewe nibyariye abana, ndabonsa ndabarera, nkora ibishoboka byose, ariko bukeye mu gitondo bambera ibihumura. Kubera iki? Kubera ko umwana
hari amategeko yo mu rugo agomba kugenderaho. Siko bimeze? Hari umwana umwe tuzi muri Bibiliya wabaye ikirara. Tuzi uko byagenze, amategeko arahari, imitungo irahari ni iyabo. Mu gitondo arangije arabyatereka, muze kabisa ntawamenya, mereza ibyanjye nigendere kabisa njye gushakisha. Murimo murabyumva? Buriya rero iki kintu cyitwa grace n'amategeko ubundi naha kibumbiye ntabwo ikitugira abana b'Imana ari uko twakurikije amategeko. Reka mbivuge gutya, kubaha amategeko si byo bituzanira ubwana bw'Imana. Turi abana b'Imana. Kuba abana b'Imana bituzanira kubaha amategeko kubera ko hari disipurine iba mu rugo rwa data. Iyo disipurine iba mu rugo rwa data niyo itugira abana. Reka rero nsoreze kuri iki kintu nabasezeranije, amategeko n'ibitambo mu isezerano rya kera. Hari ikibazo ubwo umuntu yakwibaza, ese ibitambo nibyo byahuzaga Abisiraheli n'Imana? Ibitambo nibyo byahuzaga Abisiraheli n'Imana? Kubera ko ntabwo ushobora gusobanukirwa ibyo Pawulo ari kuvuga hirya mu Baroma no mu Bagalati utari wasubiza iki kibazo. Kandi abantu benshi bari mu by'ukuri bamaze kurohama muri iyi nyanja kubera ko iki kibazo ntabwo bari bagisobanukirwa. Igihesha Abisiraheli kuba abana b'Imana ni isezerano Imana yahaye Aburahamu. Bari muri faveri y'Imana. Haleluya. Noneho rero ibitambo bikaba minzi yo gukomeza kwegerana n'umubyeyi. Haleluya. Ntabwo ibitambo ari byo bigira umuyisiraheli umwana w'Imana. Kubera iki ibitambo bizamo kubera ko nyine Imana iracyakomeje urugendo rwo gucungura umwana w'umuntu. Ikintu cyose kigira inzira n'urugendo bicamo. Mu isezerano rya kera inzira ihari ni iy'ibitambo. Kubera iki? Kubera ko Imana iracyarimo gutegura uburyo umwana w'umuntu wese azagira access kuri yo. Haleluya. Kuko Imana rero ikirimo kubitegura. Iyi niyo disipurine yo mu isezerano rya kera, kugira ngo uhure n'Imana. Imana irera, hari ubuturo, kuhagera wapfa. Hari ikindi kintu cy'igishushanyo nubwo kizaza, ariko uyu munsi kigomba gukorwa mu buryo buri fiziki. Kubera ko no kwitwa umwana w'Imana mu isezerano rya kera byari fiziko. Haleluya. Byari fiziko. Ntabyo kuvuga ngo kwizera. Turi buze kuvuga impamvu kwizera kuza kuri Aburahamu ariyo byo byamuhanishirijwe no gukiranuka. Tuzabigarukaho. Ariko hano mu isezerano rya kera Imana kubera ko irimo irategurira abantu ya imaje ya Kristo, n'ubundi amaraso araza agaragare kugira ngo uzasoma isezerano rishya azamenye uburyo faveri y'Imana iremereye. Haleluya. Nuhura n'umuyisiraheli akakubwira ati reka shweda atari ko sha uzi numane nungura n'ibindi byose, nabikubwira nawe nubisoma ubone ya faveri y'Imana koko. Haleluya. Ntabwo ushobora rero kuyibona ngo unayisobanukirwe mu isezerano rishya utari wabona aho Imana yagukuye mu isezerano rya kera. Imana ibaha umugisha rero. Nibaza ngo rwose kuri iyi ncuro noneho isezerano rya kera reka mbe ndishyizeho umutemeri. Haleluya. Kugira ngo ndabize ko abantu benshi amatsiko bafite n'ayisezerano rishya.
ibi bintu bihurira he koko n'ibi bintu uri kuvuga pastor? Ibi bintu bihurira he kweri? Faveri kuraburahamu kuresi kubera iki mu isezerano rya kera batagiye bakoresha guresi nka guresi? Tuzavuga ku kintu cyitwa Greek Septuagint, Bibiliya yandikwa mu Kigereki. Imana ishimwe cyane. Ni bande noneho uyu munsi bashobora kuvuga samari y'ikintu cyitwa ubuntu bw'Imana mu isezerano rya kera? Aha, ngiye kuguhereza akazi ubutaha ninza n'ingaruka, nzaguhereza iminota 5 ibi bintu ubiduhemo samari. Haleluya. Mu by'ukuri birumvikana nta gikomeye kirimo. Hari igikomeye kirimo? Ibintu byose turiho, yaba umwuka duhumeka, yaba ibyo tubona, byose ni ubuntu bw'Imana. So Imana natire yayo ni ukugira ubuntu, ntabwo iguha ngo mwaguze. Oya, kuduhamagara kwacu no kuza kwa Yesu Kristo n'ibindi byose tuvuga muri Bibiliya no mu ijambo ry'Imana ni ubuntu bwayo. Rero tugiye kuzahita tureba Pawulo ubuntu yavugaga yabubwiraga abandi. Aha niho abantu bakibeshyera. Murimo murabyumva? Ubuntu Pawulo ari kuvuga ntabwo ari kububwira Abisiraheli, hari abari kububwira. Imana ishimwe cyane. Reka dushime Imana. Mwami wakoze cyane, wakoze kutugirira neza no kubana natwe muri uyu mwanya, kandi reka ubuntu watugiriye bukomeze bube muri twe, dukomeze tubugenderemo kuko ari cyo cyifuzo cyawe. Reka iri jambo rikomeze rigire impact kuryumva wese, kandi Mwami turinginze kugira ngo umwuka wose utesha agaciro ubuntu bwawe watugiriye uburizwemo muri uyu mugoroba. Bana natwe rero kandi ukomeze wigishe kurutaho mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Dukomere Imana amashyi, mwakoze cyane. Haleluya. Katwongere Imana amashyi menshi cyane.